Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndabasuhuje, tugiye kuganira na Justine Bahunga. Justine Bahunga nk'uko mubizi ashinzwe ububanyi n'amahanga mu ishyaka FDI inkingi, ndetse akaba n'umuvugizi w'ishyaka. Turi kumwe kandi na Maître Innocent Twagiramungu. Maître Innocent Twagiramungu ngubu asigaye ari we uhagarariye ishyaka FDI inkingi mu Bubiligi. Maître Innocent Twagiramungu wiriwe? Wiriwe Gaspard. Justine Bahunga hakurya aho ngaho irandanuraho. Turaho wakoze cyane kuba untumiye. Ndagira ngo rero tuganire ku bintu biravuga vuba ngaha mu Rwanda, ibintu bivuga ubu ngubu n'ibira by'amatora ya Perezida wa Repubulika azaba mu kwezi gutaha. Inkuru ngira ngo yakiyabaye kimomo nuko batangaje abemewe baziyamamariza ku mwanya wa Perezida wa Repubulika, ariko hakaba n'abandi bangiwe. Byavuzwe mu makuru ariko n'ishyaka FDI nagira ngo tubiganiraho. Mbese we Bahunga nk'ishyaka FDI mwabibonye mute, mwabivuga hiki? Urakoze cyane bana Gaspard, agushimira ko wadutumiye muri iki kiganiro. Nkaba nashimira mugenzi wanjye Innocent ubundi by'amategeko ari budufashe kubyumva neza mu byerekeye by'amategeko, ubundi nabwo byerekeye politike wenda akaba yadufasha cyane, uretse ko nabyo abizoberemo ubu ngubu. Ijambo navuga nuko ntabwo twebwe muri FDI byadutangaje ibyabaye, ahubwo nyine ibyabaye birashimangira ibyo twavugaga ko umuntu wese utavuga rumwe na FPR kugira ngo ajye kwiyamamaza ari guta igihe cye. Kuri twebwe ntabwo ari ikintu gitangaje cyane, kuko uko bimeze ntabwo twebwe tubyita n'amatora. Sinzi umuntu yabyita amatora, kuko amatora yarabaye igihe bahinduraga itegeko nshinga bakavuga ko 98% ryavuze ko Kagame ari uzaba umukandida kandi bamwemereye kuzatorwa kubyarangiye, kandi nawe kuko yarabyivugiye kuko urabyibuka amare kuvuga ijambo ry'umwaka mushya yaravuze ati ndabashimiye ko mwantoreye kuzabayobora mu myaka 7 ikurikiyeho, ati kandi nasanze ntashobora kuba nabyanga. Ubwo urumva rero niba 98% bavugaga ko bashaka kugira ngo azakomeze nawe akabyemera, itora ryari ryarangiye. Igituma rero ubu ngubu icyo mvuga ntabwo twabyita itora, twabice ntuza ku twabyita yuko ari umuhango wo gushimangira itora ryabaye muri Ukuboza 2015. Ariko rero komeza ibyo nashaka kuvuga ko ibyo byarangiye abo bashatse kubijyamo, nacyo twababwiraga yuko ibyo ngibyo rwose ko ari uguta igihe cyabo, ko ibintu byarangiye, ko tutabyita amatora aho twabyita umuhango wo gushimangira icyemezo cyafashwe kandi n'ishyaka riri ku butegetsi kugira ngo Perezida Kagame azategeke imyaka 7, ahubwo yazanashoboye no kugeza muri 2034. Ikindi nuko iyo birebye neza mu Rwanda ni ishyaka rimwe abandi n'abaherekeza. Uti kubera iki? Nuko ubundi iyo hari ishyaka rya opposition, akazi ka opposition no kugira ngo yerekana ibitagenda mu butegetsi, bikanafasha abategetsi kugira ngo bikosore, bikanatuma n'igihugu gitera imbere, bigatuma n'abantu iyo bisanzuye bashobora no kugira ngo batekereze ukuntu nabo bazagera kuri ubwo butegetsi. Ariko mu Rwanda nk'uko bizi kuvuga ibitagenda neza byabaye icyaha. Uzi neza nakubwira ko hari itegeko muri code penal 463 rivuga yuko bivuze ikintu gitandukanye n'icya leta, bavuga ko urimo ntuza mu gukwiza ibihuha bigamije gutuma abaturage banga ubutegetsi, bugaya umutekano bagucira imyaka urayizi. Birahari ururibanuka neza urubanza
rwa umutegetsi wacu umukuru wacu intwari Ingabire Umuhoza, bamunegamo ibyo byo kuba ngo yarakwije ibihuha. Uri hari Saidata, urumva wa madamu Saidata wa mujournaliste bafunze nanone bamuvuye nawe ku bihuha kubera yuko yavuze ko hari ikibazo kitagenda neza muri politiki y'ubuhinzi. Ikindi nuko urebye amategeko ahari yerekeye kwandikisha nk'ishyaka, ntaze nk'urugero, ugomba gusaba uruhusa ubutegetsi, kandi ubwo butegetsi tuzi neza ko abandi ku isonga ryabo bwose aho wajya hariho hose ari abategetsi ba FPR. Ikindi cyemewe ubundi iyo hari amashyaka menshi nuko abantu bemeye kwigaragambya iyo ibintu bitagenda neza, naho uzi yuko iyo ubikoze bagushyira mu kagozi. Uzi n'amategeko yandi bashyizeho nanone menshi cyane atuma aniga abantu byo bise urukuta, abyabindi yo kuvuga ngo ntuza ngo ni divisionisme mu guteranya abantu yerekeye kuri mu bya genocide. Nta kintu bavuga rero kidafite ikintu bakoresha kugira ngo bagushyire mu kagozi. Ibyo nabyo urabizi mu byo barega intwari yacu nabyo birimo. Havuga rero nkavuga ko kandi nkemeza ko iyo urebye ntabwo mu Rwanda nubwo bavuga ngo hari amashyaka menshi, ishyaka ni rimwe. Aho nabonye bari abantu bacu baniga wari abakase ijosi witwa Habarugira Jean Damascene, kubera yuko yabwiye abaturage ko batagomba kwemera ko babandura imyaka ari icyaha kizira. Hari n'abandi, hari ba Silvani, kubera ko yari yambaye agatishati kanditseho yuko bagomba ntuza gufungura Ingabire. Urebye rero mu ishyaka rimwe ntabwo gukora amatora wene ni hagati yabo, kandi mwe bayita amatora, kuko amatora ubundi ugomba gutoranya hagati y'ibintu bibiri. Iyo handanye byo gutoranya rero ntabwo babyita amatora. Rero ndumva kuri twebwe nacyo twabwiye abantu, uretse ko mwagiye bavuga ngo ntuza ngo ntabwo ngo nakadirishya, hari urabizi hari umuntu ngo nakadirishya tubonye nko kugira ngo tujye kujegeza indi ya leta, ariko kadirishya twasanze kadahari. Nizeye ko abantu ubwo bazabona ko twabwiraga ari byo. Unumva nabandekeye aho ngaho wenda noneho mugenzi wanjye akaba yanyunganira. Urakoze Bahunga. Innocent umvise ibyo Bahunga yavuze, ariko ikintu cyantangaje wenda cyatangaje n'abatwumva Innocent agira ngo nacyo ugire kitubwiraho ni ukuntu iriya komisiyo electorale ariyo nteko ishinzwe iby'amatora yatangaje abatsinze n'abatsinzwe. Nkawe umunyamategeko wabonye ibyo yahereyeho n'ibyo yemeje, wabivugaho iki, wabisesengura ute? Urakoze Gaspard, ndumva mugenzi wanjye Bahunga yabisobanuye neza cyane. Mu by'ukuri iyo witegereje usanga icyitwa amatora kuri FPR batacyemera, wagira ngo bibari mu maraso rwose. Nta bushake na buke bwo kuvuga ko bashobora kwemera amatora mu Rwanda yatakoze mu bwisanzure buhari ukurikije ibyagiye bikorwa byose, ku buryo umuntu kwibaza n'impamvu nyine bagomba gutagaguza umutungo w'igihugu mu kintu cy'ingirwamatora abanyarwanda batibonamo, batashobora kujyamo ku bwisanzure. N'abagerageje bagira ngo wenda ingoma yakwisubiraho nyine bikabagendekera nk'uko abahanga bari mu bya politiki bari babisesenguye babonye iyo bigana. Usanga rero buriya mutwe wa FPR mu by'ukuri kuvuga iby'amatora, demokarasi ari ukugira ngo bagumye ibonera imfashanyo z'abazungu z'amahanga, akomeza kubaha amafaranga abatunga bakirira ntagire no ku baturage, ariko nta bushake na buke buhari bwo kugira ngo kuko bazarekure urubuga rwa politiki mu Rwanda. Ariya matora rero nta kindi iriya kinamico ryo kuvuga ko abantu bashobora gutanga kandidatire, nta kindi ryashobora kugira uretse nyine ko FPR abishaka ko baherekeza Paul Kagame. Hari umuntu ukunze kubita ngo ni ba garçon d'honneur cyangwa ni ba fille d'honneur, bagomba kuba batowe na FPR yo yabarambagije, ikavuga iti uyu nguyu ni uzaherekeza Kagame kugira ngo abazungu babone ko
habaye amatora kwemewe 100%. Undi rero ushobora kuvuga ngo yabyiteramo agira ngo hari icyo byagiraho, byumvikana ko FPR iba yatekinitse nk'uko babivuga, yabipanze uko wabigenza kose, niyo wakuzuza ibyo basaba kose bakoresha uko bashoboye bakagukuramo. Nibyo byabaye rero, irangirwa amatora ntabwo yujuje, nta cyangwa na kimwe cyari cyuzuye. Ishyaka FDL ryari ryabibonye neza, byamaganye, ndetse nabo dukorana mu muzamashyaka ya P5. Ntabwo amatora ashobora kuba mu by'ukuri hatagiyeho amategeko ashyizweho mu bwisanzure. Nta matora ashobora kubaho imitwe ya politiki itabasha gukora. Ubu bose bumbe mu mutwe wa FPR yabishyize mu kintu cyitwa forum. Bose ntawe ushobora gutekereza ibitandukanye n'ibya FPR. Mwabonye ko noneho navuga ko mu Kinyarwanda bakunze kuvuga ngo mbese nta hantu bari abantu bari mu kwaha kwa FPR bakibasha guhisha abanyarwanda, mu gihe ubu ngubu noneho banemeye ku mugaragaro bagashyigikira umukandida wa FPR. Ikindi kintu gikomeye cyane kugira ngo ujye ko hashobora kuba amatora ni ukuba hashyiraho inzego zigenga zashingwa ibyerekeye amatora. Akanama kariho ni akanama ka FPR, muzi ko nta bandi bantu barimo, n'impamvu bariya Kagame abaha amategeko ati ubu ngubu mukuremo bakabikurikiza. Hagira n'umunyamahanga uvuga ati ibintu murimo ntabwo bikurikije amategeko. Mwabonye ba ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uko bamushubije, ndetse n'uhagarariye ibihugu by'i Burayi bavuga bati Kagame ubwe ku giti cye akabyiteramo ari umukuru w'igihugu, atabwo menye n'umuntu wo muri FPR wabonanye n'abo bantu ntabwo yagira. Ikindi kintu gikomeye n'ubwisanzure bw'itangazamakuru mu kuniga ibitekerezo by'amashyaka ya politike. FPR kugira ngo atajyana n'umutekereza ibitandukanye nayo, abanyamakuru yarabishe, abandi barahunga, abasigaye mwabonye ko ejo bundi bashyize mu ngando bagatangira nabo kwiga ibya gisirikare nk'abandi bantu, no kwiga ko bagomba kujya bamamaza FPR gusa. Ibyo bintu rero rwose byagaragaraga umuntu wese ko nta kindi bishobora kugeraho. Diane Rwigara yaragerageje nk'umunyamuntu wigenga. Hari undi witwa Mwene Data nawe uvuga ko yigenga, nawe waragerageje gushaka abamusinyira 600 nk'uko ingirwamategeko bavuga bagenderaho ibiteganya, ndetse n'uriya bita Barafinda basa n'abigenga. Abo batatu rero bose kubera ko FPR atariyo yabarambagije ngo baze kwerekeza, yabakuyemo. Harimo wenda batari babyujuje, ariko nka Diane mwabonye ko yafite n'abantu barenga 1000. FPR igatekinika ndetse ikamutega n'imitego kugira ngo ibone n'ibirego wenda yazamurega, uretse ko abantu bakurikiranye bidafashije, ariko bitewe n'igitugu FPR ifite mu gihugu, akaba ariyo bucamanza, akaba ariyo butegetsi n'ubuzategeko, akaba ariyo ishyiraho amategeko. Mu by'ukuri bakora ibyo bishakiye. Bushobora kumva ejo kumva bamufunze nk'izindi nzirakarengane, ari ba Mushayidi, ari ba Madame Victoire Ingabire, ba Niyitegeka n'abandi bose bagiye bafungwa bazira amaherere. Ni ibintu rero FPR iba yapanze, nta gitangaza kirimo, ahubwo birashimangira ibyo twari twiteze ko nta bindi bapanze, uretse ko Kagame agomba kugira mwaka 2034 nyuma y'imanda y'imyaka 7 n'indi manda n'izindi 5 agomba kuzakura, mu gihe abanyarwanda baba badahagurutse kugira ngo bafate ingamba zikomeye zituma iyo ntego bafite muri FPR itazagerwaho. Ku byerekeye rero abandi bakandida nyine bafashe, Bahunga bivuze neza avuga ati nta mashyaka ari. Ririya shyaka rya Green Party abantu bakomeje kwinuganuga ko rikorera mu kwaha kwa FPR. Ndumva nta wabishikikanyaho cyane akurikije
n'ukuntu bishe visi perezida waryo wagerageza kugira icyo yavuga kandi abo bakoranaga ntibabikurikirane. Uriya Frank Habineza muzi ko yigeze kuza hano ndumva mu bihugu bya Scandinavie nibuka na Norvège cyangwa Suède, akaza gusubirayo mu by'ukuri asa n'uwabijeje ko aje gukina imikino nk'ayandi mashyaka akora amahoro kwa FPR Kigali. Nta gitangaza kirimo. Undi bafashe ni uriya Mpayimana Philippe nawe waherekeze Paul Kagame. Numvise nabonye umunyamakuru bavuga itekinika ryakozwe n'ukuntu uri minisitiri w'intebe yaragizemo uruhare kugira ngo ajye kumutoragura mu Bufaransa. Bavuge bati hari undi muntu ndetse uvuye mu mahanga ndetse warwanyaga leta ndetse w'umuhutu nawe wiyamamaje. Ni ibintu rero mu by'ukuri bigamije kugira ngo byaheshe isura leta ya FPR, ariko abayifasha ibihugu bibaha imfashanyo byarabyumvise. Ku bwanjye mbona uruhare rukomeye cyane rw'Abanyarwanda kugira ngo bahagurukire rimwe babyamagane ndetse bajye no ku zindi ntambwe zikomeye zituma babuza FPR kumenya gutoba igihugu. Urakoze Innocent. Bahunga rwose hari ikindi kintu cyantangaje ni biriya bintu ari amashyaka yo mu Rwanda asanzwe ari za PSD za PL na PSD bambe PS imbera kuri ya Mukabunane n'utundi dushaka twose kubona bose bitanguranwa bati tuzatora Kagame nta wundi, ndetse ngira ngo banabivuze Kagame batari banamwemeza ishyaka FPR ritaremeza ko ari we mukandida waryo. Nagira ngo nk'ishyaka FDI inkingi kuko burya tumaze kuba ubukombe bariya barwana shyaka bariya amashyaka ari mu Rwanda burya nubwo burya ngo igirya hanye inyoni umuntu yabahanurira akababwira akabaha ubutumwa FDI yabaha nkuko imaze kuba ubukombe muri demokarasi ni nubuye. Urakoze Gaspari. Ubundi ishyaka rya opposition rigiraho kuba rifite programme itandukanye n'iririho kugira ngo iyo programme izayereke abaturage nibayitora izashyira mu bikorwa. Igihe rero ishyaka ryumva ridashoboye bidafite programme ko programme yayo ari FPR nuvuga ko iyo shyaka tagomba kubaho. Abo bantu rero bavuga ko bari muri ayo mashyaka ndumva bagomba kuba ari abantu bari mu kubeshwa nabo bantu zabibereye hejuru kugira ngo bibonere imyanya, kwa ahubwo bari bakwiye gushaka amashyaka koko afite programme zitandukanye n'iza leta iriho. Ahubwo birantangaje cyane natumye ngira ngo mubwire numvise uriya mudamu muri PN niba ntibeshya impamvu yatanze yaravuze ngo twebwe twakoranaga na FPR kuva muri 1991. Urumva no kuva amashyaka akijyaho. Ahubwo nkibaza ibuka kera abantu bavuga ko PN ari ishami rya FPR mu Rwanda, ukibaza ko niba atari byo. Yabivuze numva bintangaje. Abo bandi rero bose nk'uko tubibona ntabwo ari amashyaka n'ishami ryayo. Ubundi uko bigenda iyo habaye nka coalition, iyo ari coalition umuntu bazana programme akavuga ati tuzakorana dore programme yanjye mukicara mukumvikana, noneho hakaba programme imwe ikubiyemo ibitekerezo bya bose. Ntabwo uko bimeze rero. Cyo gituma rero mvuga ko nabo barimo ni udushami twita amashyaka twishyaka rimwe. Abayoboke babo rero icyo nabasaba nuko abategetsi bari mu kubaroha, ahubwo nibayoboke amashyaka nk'iryacu nandi bumva bisangamo atekereza ibintu bitandukanye n'ubutegetsi buriho ubu ngubu. Ubutegetsi ibyo tubunenga ni ibintu bigaragara, tuvuga ubuzezi tuzi ko bwaguye, ubuhinzi inzara iranuma ibayise nzaramba, amashanyarazi bavuga ko ngo azajya bayageze ku baturage muri 2020. Ejo bundi perezida yemereye yuko ubiri kuri 30%. Bya bindi babatezerenyaga byango bamwana na computer imwe
twasanze amashuri ngo bishobora bafite umuntu ashobora ibyangombwa ni 16%. Ikindi babemereye ni iki nuko bumvaga ko bashobora kuba n'abandi bantu. Ubuyobozi bw'Abanyarwanda kuva kera twara abantu bimukaga bajya handi, bajya i Bugande, bajya muri Kongo, bajya muri Tanzania, bajya n'ahandi hose, ariko uzi ko ubu twabaye ruvumwa. Nta muntu nyagambira uretse ko kubera inzara abantu basigaye biyahura bakajya aho hose. Mu kintu rero banye n'amahanga ari ibyo byo mu gihugu, ibyo byose nta kigenda kujyana n'abo bantu bakurikira ishyaka cyangwa umutegetsi wabateje ibibazo byose. Urumva ntacyo babakora, icyo bategereza gusa n'indi myaka 7 n'indi myaka 20 mu bukene bukabije, hakira ntuza abakiri aribo bakize, n'inzara ntuzigeze zarajya ko politike tuzuko bazahindura, n'uburezi ntuza rubandanya rubandanya mwinshi. Arabavuga ngo turashaka kuvuga abahutu gusa, turavuga umuntu wese w'umukene, yaba umutu yanga ubututsi, yaba umutwa, udafite igitugu, udafite imbaraga zihagije kuba muryamira. Abo rero nyine abo b'indatwa bita nk'amashuri y'indatwa, abafite amashuri meza, ubundi bakabohereza kwiga i Burayi. Uzarebe n'abategetsi bose abenshi imiryango yabo iri hanze, abandi mu giturage abana ntibiga. Wabonye ko banavuga amategeko avuga yuko ko 42% b'abana batarya bihagije, ku buryo nyine abo bana no kwiga ntibishoboka. Bakaba ko niyo nabo bajya mu ishuri bavuga ngo bagenda 100% bajya kwiga, ko 60% bava mu mashuri kubera ko baba bafite inzara. Wumvise n'abandi bavuga muri za Bugarama yuko abana kugira ngo ujye mu ishuri bajya mu mirima y'imiceri kugira ngo birukane inyoni babahe icyo kurya. Aho rero inama nagira abo bantu nuko nibayoboke FDL, kuko dufite ingamba, dufite abantu bazobereye mu byo by'ubuhinzi, bibuka neza kandi bazi neza ibyo ngomba gukosorwa. Dufite abantu bazobereye mu bintu by'ububanyi n'amahanga, bashobora kongera bakagarura umubano hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu. Ngira ngo yumviye ejo bundi umukongomani mu gihe batangaga ibihembo bitangwa na Victoire Buruseli, avuga ati jewe kera n'abasanga umunyarwanda ari umwanzi, ati kubera ingabire ubu narahindutse, nasanze umwanzi w'umukongomani ari regime ya Kagame atariwe. Wabonye Union Européenne nabo bavuga bati nakumiro mu mabanye n'amahanga. Aho rero nibayoboka ishyaka rifite programme yo kubakura mu bukene, yo kwisubiza amashuri areba umukene, maze bave kuri abo ngabo bashaka kugira ngo bashyigikire ubutegetsi bamaze kurambirwa. Urakoze Bahunga Innocent. Ntitwagira mu ngo ndagira ngo tujya tuvuga cyane mu makuru hano kuri radio Inkingi, tukavuga tuti FPR la tekinika, ariko abantu rimwe na rimwe baravuga batari ku tekinika rya FPR. Urugero rugaragara rwo gutekinika ruri muri aya matora Innocent. Ndagira ngo wibutse abumva radio Inkingi ukuntu bigitangira habaye mu tekinika kugeza ubu ngubu, kugira ngo abantu bumve ko FPR nta na kimwe ikora idatekinitse. Urakoze Gaspard. Amanyanga ya mbere yabaye murabizi ko Paul Kagame mu mwaka wa 2003 yagiyeho rwose avuga ati nyuma ya manda 2 ntabwo nzongera kwiyamamaza. Banza yarumvaga manda 2 imyaka 7 kongeraho indi 14 ari igihe kirekire cyane. Rwose muzi ko bagiye banazenguruka igihugu cyose, ni Titoro Taremara wari ubikomeyemo cyane, na komisiyo yoboraga yari ishinzwe by'itegeko nshinga. Ni nkawe yarahiye icyo gihe ati sinzongera kwiyamamaza. Muzi ko na nyuma yaho muri iyi minsi mwagiye mubona twa video twinshi abantu bagiye bacicikanyisha ku mbuga nkoranyambaga
aho Kagame yagiye anasorana abanyamakuru b'ibihugu byinshi ko adashobora gukora manda ya gatatu. Ejo kuvuga mu itegeko nshinga bari baridanangiye bavuga bati iyi ngingo rwose yerekeranye no ku n'izi manda ntishobora gusubirwamo hano kenka. Ni ukuvuga ngo uko byagenda kose, ariko mwarabonye ejo bundi ukuntu batekinitse bakavuga bati kuriya nitwikoreza abanyarwanda inkangara tukabeshya ko barimo gusaba ko umukuru w'igihugu yakomeza, tuba tubonye impamvu idasanzwe yasa nk'aho ivuguruje ririya tegeko. Abantu birukanka mu misozi aho basinyisha ku ngufu, bagiye abanyarwanda bakurikirana ukuntu abanyarwanda benshi bamwe batatse gusinya bagiye bafungwa, ndetse babona bidahagije bajya no muri za prison. Abantu bakatiye ibihano bya burundu n'ibindi bihano bikomeye byose, ngo nabo ngo basinyiye ko bashaka ko itegeko nshinga rihindurwa kugira ngo Kagame abo bagumyeho, abo mwamuganje. Abantu muzi ko banabyamaganye bavuga bati ibyo bintu byo gusinyisha imfungwa n'iki biragaragaza ko mufite ibibazo bikomeye cyane ko izo mfungwa nyinshi ziba zidafite n'uburenganzira ba gisivili muba mwarabubambuye, bamwe batanakimuriwe gutora. Byumvikana ukuntu mwagiye kubasinyisha ibyo. Nuko abantu bitura n'inkangara mu nteko ishinga amategeko bati mwa bagabo mwe mu nyone cyatuma muhindura itegeko nshinga. Amahanga yarabyamaganye ndetse n'abanyarwanda benshi barabyamagana, ariko FPR iranga bati noneho ubwo bigenze gutyo rero nkuko itegeko nshinga ryari ririho hagiye gukoreshwa referendum. Nka Kamarampaka ko banze kuvuga ijambo Kamarampaka, bafite icyo baritinyaho mu mateka y'igihugu, bakoresha referendum bati abanyarwanda bemeje ko muri itegeko nshinga rihindurwa. Biriya bintu nagahomamunwa cyane mu by'ukuri. Aha niho abantu bose b'inararibonye bavuze bati iby'amatora byarangiye, kubera ko bigaragara ko iri tegeko nshinga rihinduwe mu nyungu z'umuntu umwe, umuntu rukumbi. Mu by'ukuri baravuze bati kubera ibikorwa bidasanzwe gushyira ingingo nk'izo mu itegeko nshinga nagahomamunwa, ubundi nta hantu biba. Ariko byaragaragara ko mu by'ukuri nta wundi munyarwanda ushobora kuzuza izo karite. Navuga ibyo ngibyo bavuga umuntu yujuje kugira ngo bamuhe manda y'imyaka 7. Muzi ko ni manda y'imyaka 7 ni nka manda spéciale. Mu by'ukuri byaragaragara ko nta wundi munyarwanda igenewe, ahubwo abantu bibazaga ibibazo byinshi bavuga bati ese haramutse hagize undi muntu yitsindira nawe yakorewe imyaka 7 cyangwa bigenerewe Kagame gusa. Abantu bo muri komisiyo y'amatora bariminwa bayageza kuvuga ko n'undi yayikora, ariko biragaragara ko mu by'ukuri yari ikorewe Paul Kagame. Aho rero ni tekinika rihambaye cyane. Ubwo rero mu by'ukuri baravuga bati abanyarwanda bandi wenda bazanatinya kwiyamamaza, dukore uko twabitekereje. Bagiye kubona baratunguwe, haje umuntu witwa Padiri Thomas Nahimana ati ndashaka kuva mu mahanga nze kwiyamamaza, ariko kubera ko atari bo bari bamuhisemo, mwabonye uko byagenze, baramukumira. Umuntu ukumira umuntu ujya wabo ubundi ntabwo ibaho, bamuhereza ku bibuga by'indege za Nairobi iyo ngiyo, bamutesha umutwe n'abari bamuherekeje. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri bavugaga bati uyu muntu tutari twamutumiye, dushaka ko aza kugira ngo abashe kugira ubwisanzure, agire ibintu yavuga bidashimishije. Mbese ubwo baba barafite niyo bakwiba amajwi, ariko babaga batinya bati wenda uyu muntu hari ibintu yabasha kuvuga kandi bivugira mu Rwanda bikagira ireme n'ingaruka zikomeye.
cyangwa se bikaba byatuma twamufunga bikaduteza izindi ngorane za politiki. Ubwo bamukuyemo gutyo, nkeka ko batatekerezaga ko mu bandi bari mu gihugu hari abandi b'inkwakuzi bashobora kubonekamo bagatinyuka kuza kuvuga ngo bariyamamaza na Perezida Kagame batabatumiye. Batungo rero hari iriya kandidatire ya Diane cyane mwabonye nyine uko babigenje biriya bintu bya demayi byo gutekinika bakigira abafana be. Muzi ko hari n'umukozi umwe wa leta ukomeye ndetse hari gukora muri ya komisiyo y'amatora wafashe Diane mu gushaka abazamusinya. Murumva ko ni ibintu biteye ubwoba cyane, gusinyisha ngo abapfuye, abandi bagashaka impapuro ziri muri leta zatanzwe n'indi mitwe ya politiki, harimo bavuga muri PS Imberakuri. Za dokima mu by'ukuri bigaragara ko zifitwe na minisiteri zibishinzwe, ndumva ari Minaroke hari na minisiteri y'ubutabera, ariho honyine ayo madokima agomba kuba yarari. Bakayashakisha kugira ngo batege iyo mitego, bavuga bati uyu muntu byanze bikunze umaze gusinyirwa n'abantu barenga igihumbi bizateza ingorane zikomeye cyane. Ni ukuvuga rero ko abantu by'ukuri biteguye gukora ibintu n'ibyo abantu batatekereza kugira ngo banduze umuntu uwo ari we wese ushobora kuba yakora gahunda batazabangamira imigambi yabo. Ntagiye kuri kinakongeraho nuko mwabonye biriya bakoreye Diane ubundi n'ibintu bidakorwa, biriya bakoze bagakora amafoto na Photoshop yo kugira ngo bandarike umwari umunyarwandakazi yambaye ubusa, kandi mu by'ukuri ari ibintu Demayi yakoze. Mu by'ukuri kubera ko yarakimara gutangaza, uzi ko yatangaje ko azaba umukandida ashaka kuzatanga kandidatire ye tariki ya 3 z'ukwa gatanu. Nyuma y'iminsi 2 gusa ayo mafoto bahise banyagiza ku mbuga nkoranyambaga, batekereza ko abanyarwanda bahita bamukwama bakamwamagana bati umuntu w'ishinzi w'indaya ntabwo akwiye kugira ngo azatange kandidatire ye, wenda bamutera ubwoba koko ye kuzayitanga. Nkeka ko yagerageje kugira wihangane butoroshye, uzi ko yamaze ibyumweru bikeya nta kintu atangaza, ariko nyuma akaza kwitangaza ko ayo mafoto rwose ari Photoshop, ari ibintu bapanze kugira ngo bamwanduze. Urumva rero inzego z'umutekano kugira ngo zikoreshe ibintu nk'ibyo ngibyo nagomamo babonye bidafashe, rero bajya muri ibyo bindi bakoze. Ikindi navuga nuko abantu benshi batekereza ko uriya mugabo Mpayimana Philippe ndetse n'abantu basaba 600 atigeze babona, akaba ariyo mpamvu yari yisuriye mu Bufaransa. Mu by'ukuri asa nk'uwihebye, ndavuga ati numvikana na FPR wenda ntabwo bizashoboka kubera ko ntabashije kubona uriya mubare, ariko mu by'ukuri nawe bamutangaje ko bamufashe mu baziyamamaza. Bimutunguye, benshi bavuga ko iyo gahunda yo kugira ngo leta imushake yaba yarashinzwe minisitiri w'intebe ntajyamya tubifitiye, ariko birashoboka ko mu by'ukuri bakoresheje nabonye ari umunyamakuru witwa Pierre Nkuriza, kandi n'umunyamakuru umenyeye kwandika, ufite utohoza cyane, ufite n'abantu bamuha amakuru cyane ingoma imbere mu ngoma, ku buryo bakoresheje Murekezi kuko ari babo ku Gikongoro batuzadushakire umuhutu waherekeza Paul Kagame, kandi tuzavuge ko ari umuntu uri muri opposition. Uwo muhungu rero ngo yagize kwandika igitabo kivuga by'inzira ndende impunzi zanyuzemo muri Congo, akagenda avugamo n'ahantu zaba zaragiye zica impunzi. Rero ngo byatumaga babona ko byatuma byitwa ko ari umuntu uri muri opposition ukomeye cyane kandi w'umuhutu, ku buryo bazabwira amahanga bati
Kagame amatora yagenze neza ndetse yatsinze n'umuhutu w'igihangange witwa Philippe Mpayimana. Nabonye n'ibinyamakuru by'i Burayi bakorera byatangiye gusa nkaho bitanga iyo shusho ko ari umuntu ukomeye cyane wo muri opposition, ndetse n'indi shyaka rikomeye cyane rya opposition ryitwa Green Party naryo ryemerewe. Mu by'ukuri kugira ngo berekane ko amatora yo mu Rwanda azaba arimo abantu b'ingeri zose, abahutu, abatutsi ndetse n'ishyaka rya opposition. Ibintu rero biteye agahinda iyo nyine urebye uko bimeze, uko twaza tubisesengura, banize ubwisanzure mu gihugu, nta muntu unyagambura, abantu bose yarabaye prison, ariko bakagira ngo babeshye amahanga muri ibyo ngibyo batekinikamo, bagenda basa nkaho bakora za profile z'abantu bashaka gukoresha kugira ngo babone uko bumya kubeshya. No sa, ariko tukiri aho ngaho mu itekinika, biriya bintu byo kuvuga ko Diane Rwigara ndetse n'uriya mwene data ngo basinyishije abantu basanze barapfuye, urumva naryo ni itekinika ryo hejuru cyane. Wabivuze ngira ngo ko bari barinjiwe n'abantu ba DMI, akaba aribo bagiye babikora. Ese buriya ko Diane basa n'abo mugeretseho urusyo, urakeka ko bashobora kumufunga? Birashoboka cyane kubera ko bashobora kumurega ko yakoze inyandiko mpimbano. Yego gishoboka, ariko ubundi hari ubutabera bwisanzuye nk'uko natangiye mbivuga, ashobora kwerekana ahubwo ko ibyo bintu byakozwe n'inzego za leta, cyangwa se akerekana n'ukuntu ko zaba zaramwinjiriye, ariko ku buryo wenda atashobora kubibona igihe arimo gushaka ayo abantu bamusinyira, ku buryo ahubwo byagarukana izo nzego z'umutekano zaba zitumye parike y'igihugu imukurikirana. Kugeza ubu ngubu nta uramurega, ariko birashoboka ko parike ubwo yamukurikirana, cyangwa se hakagira urega nka kuriya bashaka gukoresha ya Kabunani muri PS imbera kuri umutwe washinzwe na FPR kugira ngo ubuze ishyaka PS imbera kuri by'ukuri gukora aho bafungiye Ntaganda. Ariko rero ni ibintu bishobora guteza ingaruka zikomeye ku butegetsi mu gihe baba bahaye Diane urubuga rwatuma ahubwo ashobora kugaragaza amanyanga leta ikora, bikaba byayigiraho ingaruka kubera ko ashobora kubona abamwunganira ubanzanye bakaba batamenya igihe uzamarira. Bashobora kwirinda kumujyana mu camanza kugira ngo batagombeza kumuha umwanya usa nkaho gukora publicité, ahubwo umuntu akaba yatinya kubyerekeye umutekano we mu minsi iri imbere. Hari abakivuga bati wenda bashobora kumwica nk'uko bishe se, ko yagize za accident, cyangwa se bakaba banamuruka. Ndumva yagombye gufata ingamba zikomeye muri iyi minsi kugira ngo acunge umutekano we, cyangwa se nawe arebe uko yarega leta, ayirege kugira ngo yerekane itekinika bamukoreye riteye ubwoba cyane, kandi ashobora kubatsinda, cyangwa se niyo atabatsinda ariko akabagaragura mu nkiko, bishobora kubateza ingorane zikomeye cyane. Mbese usanga umutego mutindi washibukanye nyirawo. Niko njye mbibona, sinzi we, ntabwo ndi umujyanama we, sinzi uko abiteganya, ariko ndumva yagombye gufata iya mbere akabarega, ndetse akanishingana mu rwego rw'amahanga by'ukuri, afasha iriya ngoma, atuma itavaho, kubera ko muzikira bariya abantu ntabwo bashobora kubaho batakomeje kubona izi mfashanyo z'amahanga zituma basuzugura abanyarwanda, bakabagaragaza agati kubera ko babona amafaranga avuye ahandi.
abanyarwanda rero ubundi bakabicisha inzara ariko ubwo abantu bahagurutse bumva atabirikira hariya nta kintu aratangaza ku izungu ariko kubw'umutekano we ndetse n'inyungu za politiki ndumva agomba kurega bano bategetsi noneho ibyo bakakigeza kure kikarangira kigeze muri Cour supreme mu Rwanda mu rukiko rukuru kugira ngo nirutamurenganura abe yabona uburenganzira bwo kujyana mu nkiko mpuzamahanga. urakoze Innocent Twagiramungu.